Umva se. Eh. Gasuku nyine turi gupanga kubonana. Azagucumita. Azi kurongora. Nguki soya n'ukuntu angana. Azakwicara he? Umva, niwe uzamujya hejuru bw'umuyitsindagizemo. Ndakwiyamye, ntabwo narongorana na Gasuku. Nuse ari we sawa nyine. Reka, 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 reka. Azansohokana gusa. Ego. Yaze ndi kumwe nawe. Mwabivuganye? Eh? Mwabivuganye ko muzasohokana? Eh. Gusa azaguca, akunda gucumita, azabanza gucumite mubone gusohoka. Ntabwo murasi na turiya twana bayasohokanye ajya turongora. Ntabwo mbizi, nta makuru mfite, ariko wowe kuva azagusohokana tuziranye ntabyo namubwira. Yego, ni inshuti yanjye, ariko sha azakotsa. Ntabwo azi kurongora, wimubeshyera. Uzamugerageza umuhure, ariko n'ubundi ndabizi ntabwo wamucika. Ahubwo bamenye niwe wambwiye ngo njye kumusura, narabyanze. Yego. Abasare bo mu Rwanda ko numva bakunda gusambana? Yego. Ih, none se ubwo urumva wajya kumusura? Narabyanze, nanze kujya kumureba nyine, nari nzi yuko n'ubundi ngo ntabwo wamucika. Eh, uriya nubwo nta mugore yashaka, ariko arabacumita. Eh, uzamwiteze, ni akazi kawe, no nta Ndabyanze, narabanze. Yego. Narabyanze, subiza ukuntu unanirana. Subize, ubu Gasuku yagusabye ko azagusohokana? Eh. Mu izina rya Yesu. Fata amajwi. Oya, ngenda kwiyamye. Ntabwo Ndi nakuri kumubeshya, ndi kumubeshyera. Oh, chérie, ubu urumva Kumubeshyera. urumva ibyo bintu nabikora koko? Man, ndakuzi, abasitari ndabazi. Njye se ndi umusitari? Umva, cyakora kintu wowe ubishyize hanze, usibye kujya kugufungisha. Yego. Ntabwo wabonye Jihad ibyo bamukoreye? Yego. Nabibonye. Ibintu by'iminwa, kandi ni wowe usigaje, nawe ugira umuntu. Reka nkubwize ukuri. Wowe umeze nka Jihad, kandi mwese mumeze ubundi uko muri abantu batatu, wowe na Gasuku na Jihad. Mugira iminwa yarabarenze. Ubu na chérie wawe uzagusohokana umushyizemo koko? Sha nawe. Babarira, nimwe mugira iminwa uko muri batatu, ngenda bishitiye, ntabwo ndi kumwe nawe. Ntabwo tukibikora, twarabiretse. Umva, reka, si wowe, si nawe, si bari bagiye kugufunga kubera wari watangiye kuzana umunwa mubi? Wabonye ibirego Jihad bamureze byose byose. Nawe rero ujye unanirwa kwitwararika ku makamera. Chérie, ntabwo nzongera, narabiretse. Ibintu by'ibiganiro ubu. Ariko nyine nujya usohokana na bariya basitari bakomeye, ujye ubatera n'utuvidewo unyihere. Mbabarira, ndakuzi, n'ubu ugira ngo ujye kunta hanze. Umva, na Toke nawe dufitanye amafoto. Yego. Yego. Uriya musaza w'imyaka 50 se kandi? Dufitanye amafoto. Yego. Okay, ariko ntabwo yakora. Njya abasitari bose turaziranye bose. Nta muntu urakunyuramo se? Oya. Usibye njyewe? Oya. Ni njyewe kunyuzemo gusa. Okay, sawa nyine, muzasohokane kandi Tubizi ko muzaryoherwe. nitonda. Eh, ndabizi chérie, ndabizi. Kabura kanjye, ngiye kujya gukoresha imisatsi mu kanya, ndahita nkuvugisha video call ndebe. Sawa. Umva se, aka kavido ntabwo wagafashe? Ako Gasuku avuga ngo bagiye gusohokana, ntabwo wagafashe? Nose ubu ngize gutya rero naka. Ready. Niko chérie? Nshaka kuzagusambanya umunsi umwe ukarira. Kubera? Eh? Uraya amagambo uri kumbwira. Ntabwo ndi imbere ya kamera, humura. Kubera iki se ushaka kuzandiza? Sanda nabikumbuye, ni ukuri reba igihe duherukanira. Ibaze. Mm. Oh. Ngaho mbwira se, tuzahuza ryari? Nyine reka mbanze ndyamishe bebe, basi turaza ku umva se. Eh. Gasuku nyine turi gupanga kubonana. Azagucumita. Azi kurongora. Nguki soya n'ukuntu angana. Eh. Azakwicara he? Umva, niwe uzamujya hejuru bw'umuyitsindagizemo. Ndakwiyamye, ntabwo narongorana na Gasuku. Nuse ari we sawa nyine. Reka, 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 reka. Azansohokana gusa. Ego. Yaza ndi kumwe nawe. Mwabivuganye? Eh? Mwabivuganye ko muzasohokana? Eh. Umusaza guca akunda gucumita, azabanza gucumite mubone gusohoka. Ntabwo turiya twana bayasohokanye ajya turongora. Ntabwo mbizi, nta makuru mfite, ariko wowe kuva azagusohokana tuziranye, ntabyo namubwira. Yego ni inshuti yanjye, ariko sha azakotsa. Ntabwo azi kurongora, wimubeshyera. Uzamugerageza umuhure, ariko n'ubundi ndabizi ntabwo wamucika. Ahubwo bamenya niwe wambwiye ngo njye kumusura, narabyanze. Yego. Abasare bo mu Rwanda ko numva bakunda gusambana? Yego. Ih, none se ubwo urumva wajya kumusura? Narabyanze, nanze kujya kumureba nyine, nari nzi yuko n'ubundi ngo ntabwo wamucika. Ih, no, uriya nubwo nta mugore yashaka, ariko arabacumita. Ih, uzamwiteze, ni akazi kawe, no nta Ndabyanze, narabanze. Yego. Narabyanze, subiza ukuntu unanirana. Ubu Gasuku yagusabye ko azagusohokana? Eh. Mu izina rya Yesu, abazimu bashya. Bye. Mwavuganye ryari? Ubwo reka nkubwire. Eh. Ndakwinginze, ibyo bintu ibaze noneho ugiye kunshyira ku mbuga. Oya, mwavuganye ryari se? Ndakwiyamye njyewe, ubu wasanga uri kumfata amajwi. Oya. Njyewe ndakwiyamye. Ntabwo Ndi nakuri kumubeshyera, ndi kumubeshyera. Oh, chérie, ubu urumva Ndi kumubeshyera. urumva ibyo bintu nabikora koko? Man, ndakuzi, abasitari ndabazi. Njye se ndi umusitari? Umva, cyakora kimwe wubishyize hanze, usibye kujya kugufungisha, ntabwo wabonye Jihadi ibyo bamukoreye? Yego. Nabibonye. Ibintu by'iminwa, kandi ni wowe usigaje, nawe ugira umuntu. Reka nkubwize ukuri. Wowe umeze nka Jihadi, kandi mwese mumeze ubundi uko muri abantu batatu, wowe na Gasuku na Jihadi, mugira iminwa yarabarenze. Ubu na chérie wawe uzagusohokana umushyizemo koko? Sha nawe. Babarira, nimwe mugira iminwa uko muri batatu. Ngenda bishitiye, ntabwo ndi kumwe nawe. Ntabwo tukibikora, twarabiretse. Umva, reka si wowe, si nawe, si bari bagiye kugufunga kubera wari watangiye kuzana umunwa mubi. Ubonye ibirego Jihadi bamureze byose byose. Nawe rero ujye unanirwa kwitwararika ku makamera. Chérie, ntabwo nzongera, narabiretse. Ibintu by'ibiganiro ubu. Ariko nyine nujya usohokana na bariya basitari bakomeye, ujye ubatera n'utuvidewo unyihere. Mbabarira, ndakuzi, n'ubu ugira ngo ujye kunta hanze. Umva, na Tete nawe dufitanye amafoto. Yego. Uriya musaza w'imyaka 50 se kandi? Dufitanye amafoto. Yego. Okay, ariko ntabwo yakora. Njya abasitari bose turaziranye bose. Nta muntu wakunyuramo se? Oya. Usibye njyewe? Oya. Ni njyewe kunyuzemo gusa. Okay, saba nyine muzasohokane kandi Tubizi ko muzaryoherwe. nitonda. Eh, ndabizi chérie, ndabizi. Kabura kanjye, ngiye kujya gukoresha imisatsi mu kanya, ndahita nkuvugisha video call ndebe. Sawa. Umva se, aka kafoto ntabwo wagafashe? Ako Gasuko avuga ngo bagiye gusohokana, ntabwo wagafashe? Nose ubu ngize gutya dore naka yarivunitse hano, ahubwo hari ukuntu iba yorohereye, Mana. Oya, ivunitse none, ahubwo nuko ziba zino aba ari ibiwande. Sinabonye bazidoda se? Kandi ubwo ni ukujyana bakakadoda. Okay, twagiye. Intebe z'abasiribateri barananiwe, ni ukugenda bakakadoda gutya. Bazakadoda, twagiye. Nasira izuba, mwana. Hmm? Nagafashe da ko kavidewo, mbanza nako gatebe se mwana. Angahe? Ko kwa Gasuka. Avuga ngo Gasuka. Erekera hano. Sha tugire vuba, dore saa 8 ziragera, njye mu kazi k'abana. Ngiye gukora ikiganiro kuri RIB. Kuri RIB? Azagufunga. RIB yakubise umuntu. Mfasha gutya ndetse ndakakumvisha. Inzego. Nkajya nataka shwi. Oya, nyine ntabwo ari ukuzataka, kubera iki? Bafata ku mavuta bamazemo imyaka ingahe? Bazira umunwa. Fata ku mavuta ukuntu namukundaga. Reba hano. Ribu yakubise umuntu, warabibonye? Ese mani ubundi agitahana? Warabibonye? Ndakikoherereza. Oya, ahubwo mfite umugozi, urumva? Utagenda igikopi ukimenyere kuri etijede. Yaramukubise, warabibonye? Ugira umunwa, ariko ribu yaragize. Dore ngo ngira umuntu. Oya, ni umujama. Ni umujama atije undi mujama igeto, noneho umujama ariramo umwana, amaze kuriramo umwana, umuturanyi ajya kumuropa kuri ribu. Noneho umujama we nyiri geto yari yigiriye mu kazi, yavuye mu kazi asanga ribu iramutegereje, ariko wa mujama wamuriye we yigendeye. N'umwana yagiye. Uyu mukobwa arimo nyine, noneho asigaye wa mujama amaze kugira amaze nyine bamaze ribu imutegereje, bahita bamujyana kuri ribu. Baramubaza: "Se uyu mwana ni biki?" Nawe aramubwira ati: "Uyu mwana rero nta kintu nakoze, nawe njye nibwo ndi gutaha." Ribu ihita imutera igiti ngemera niwo tuwemera. Wa mukobwa akavuga ati: "Umuhungu ntacyo twakoze, ahubwo mureke njye kubereka uwo twabikoranye." Umukobwa aramukubita ngo vuga ko ari uriya, arabyanga, yanga kubyemera. Setinga kamera dukore mani, saa 8, dore hari uri saha imwe. Tugiye gukora iminota ingahe? Njye sinjya ndenza 20. Njye ni iminota, njye arigiye nkora n'iminota 10 ahubwo. Nanjye. Muvuze hari n'izindi gusa. Oya nyine harani cyabaye kirekire, ariko njye sinjya ndenza 20. Twagiye, ubu dutangiye saa 7 zuzuye. Ubundi njyewe nkatinga kabiri hano kubera ibara 12, ngongera ngakanda 12, ngahita nsoza. Ukatenze kanga cya kiganiro? Ni nka gatatu. Iminota 40.